njyewe match ya APR na Rayon ukuntu njya nyigiranya niyo wafata nanjye ubwanjye ukambwira ngo ningabanye sikoro n'icyumweru nkaba nzi ko ngiye guhura na APR ntako byagenda kose nzi ko APR ntabwo yadutsinda ni ukuvuga ngo ari match ziba zarazamutse hejuru by'umwihariko ndimo nakubwira na Mborenga wanjye ndimo kumubona hariya uburyo bagiye bamutwara n'uburyo byagenze kugira ngo aze muri Rayon noneho ubwo avuga ati iyo diribu izaba yazamuye urundi rwego yewe bagakanya APR nta kibazo nagiraho kuko nayo imiragura pe reka igure natwe tugure nibyo byiza ariko amahirwe ya muri Rayon atandukanye no muri APR baturusha amafaranga natwe tukabarusha amahirwe ku Mana Promosiyo gura ikibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi miliyoni 6 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo bigereho na Marshall Real Estate Kaubedi ni sezon nshyashya umwaka 2024-2025 ni Rayon Sports nshya yiyubatse urabona Rayon Sports imeze gute Rayon Sports nshyashya sha izina ry'Imana yamubwire uyu mugabo ta uwa Yesu Jean Fidèle aramubese ariko nyine nubundi abantu baravangwa bakavuga ibwambo ngo nawe abatugura abakenda bate ubushize mwaramushutse arahubuka agura itangwe nimba ngo arago go kamara urumva agura umukinnyi wa fake urumva agura abakinnyi ba kubera ko bamushutse Jean Fidèle na mupira yamuguri akinnyi ariko yarwanije igihugu yararashe azikura asa nagweza ikintu umupira baramushuka agura abakinnyi ba fake ariko aho bigeze ahangaha njyewe yankomvesa none ni umwana witwa Richard ariya bamukuye muri Muhazi yego muri Muhazi uriya mwana azi umupira mwinshi none ikintu kinshimishije kuba noneho dufite umukinnyi wavuye muri APR Mborenga si mukera se uriya mwana uri Butare wabita mu Marcyazo kuba dufite umukinnyi wavuye I Butare mu karere ka Huye noneho byonje avuye muri APR uriya niwe uzatsinda APR noneho APR barimo arayeshoka kureba abantu bakina mu bakutse amenyo urumva baba bakina ku cyumweru rero bari ku cyumweru aha ni gutya uva ati ngenge nkina ku cyumweru ya myitozo nyine y'abasaza nabita imyitozo abakutse amenyo bara bose baba bazanira ejo ntabwo bazakina na Singida uzambwira ibyabo nzaba zava ko babibye nabwo mu bakinnyi bamaze gusinyishwa nuhe mukinnyi wishimiye nicyo umwitezeho nge umukinnyi nishimiye cyane nishimiye nabandi bose ndabishimira kuko nundi giye ku mutima wanjye nkunda umukinnyi bita Mugisha Francois Master nuba ku mutima wanjye ndamukunda we uriya we ni umwana wo mu rugo ni uwacu ariko jyewe mu bakinnyi basinyishije niyumvisemo nkava ati uyu nguyu azankorera umuti uko mbishaka umwana bitari Shara Duchenze nanawe ati nutaza muri Rayon sinzongera no gufana nzigumira muri handball na volleyball ubundi njyewe imikino nisigaye nibiramo ni muri handball na volleyball kubera n'imikino yabizi itanga discipline kuko nari nsigaye ngeze ahantu nakubona uri na perezida nkakubita urushyi kubera Rayon Sport niki witeze kuri Richard mwitezo ni umwana mwiza cyane mukaseri azi umupira azi gucenga kandi natinda na baro ahita atanga baro aho yari ikenewe urumva ahubwo twebwe dukeneye icyo bita umwataka ni hehe ubona hakwiriye kongerwamo abakinnyi muri ekipe yose ya Rayon Sport kuri kabiri ndabona huzuye keretse Serumugo nagenda aho kuri gatatu hakeneye umuntu ugomba kuba afatanaga nijoro eriya ariko muri agese santarare defense irahari urumva noneho hagati mu bakaseri sefu arahari na majari warahari ikipe imeze neza ahubwo se abana barakinaye bano bana baba abanga ba Pascal bitwa ngo ba Messi barakinaye mu ndebere ahubwo ubu turabara 11 tukabara na 10 abataka babiri umwe usimbura undi ubwo ni bane 11 na 10 kuko ino myanya yose iruzuye turabara 11 na 10 ubona ruhe mutoza ukwiriye ekipe ya Rayon Sport
gutoza rero siporo umva nkubwire rero nkubwire mwana data njye nkunda umuntu bita Mashami Vincent Imana izambabare ni inshuti yanjye ndanamukunda cyane uko angira inama nanjye nkamubwira ati grafure gutya na gutya ariko none ntabwo byakunda kuko n'undi afite kontara mu kindi kigo cya polisi aho ndumva ari Robertinho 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 afite ukuntu azi kubana n'abakinnyi akabashya murare niyo umukinnyi yabashonje atahaza avuga ati nta kibazo urumva niyo aba afite amafaranga ati urashonje we ntabwo amafaranga ujya kurya ariko ejo mukanyuza mu myitozo ibya Rayon Sports byihorere ariko Robertinho azi kubana n'abantu bose buriya ni impamvu muri Vipers ntabwo zana yari ageze Vipers y'i Buganda yari ageze kure noneho muri Tanzania kuko aba pressure irenze yacu yanga yagutsinze mbese ubu wowe APR yatsinze rejo byagenda gute bakuvuga neza ni igitutu ituvamo nimba utabashije gutsinda Simba ikindiri niyo mpamvu rero Robertinho we afite kandi yavuye mu Rwanda APR itarakora mu jisho rye reka nkubwira akantu gato baravuga ngo umukecuru ujije ntabwo arabuzukuru nibazane Robertinho twe twiselebrire nk'abareyo tora Kagame ubu turi mu matora ya perezida wa repubulika Paul Kagame niho duhugiye ariko kuri 16 twari dutuye muzeyi imyitozo hano urabona stade yuzuye urumva uko abareyo twese turi inyuma ya Kagame turi inyuma y'umusaza kandi na musaza abereye u Rwanda inde muntu ubere njye navutse nani kabiri niyo mpamvu magazanga nitwe kaoberi nisi zanye bwa mbere 97 irya Rayon Sports bano bose barwarutabura nabana hasi yanjye ba wanyanza bangaba sizwe babango za murama yo ngiyo hakurya ariko nabana kaobe urakoze cyane namwe mama mugisha wanyanza waje gukurikira imyitozo ya equipe yawe ya Rayon Sports muri Senegal na hantu hari umukino cyatwavuga ko bafite umupira mwiza cyane ndetse hava n'abakinnyi b'abanyemano benshi bagiye batandukanye tuzi na hano ku isi turebeye kuri Omar Guinye uyu mu nya Senegal waje mushyashya w'imyaka 27 ni umukinnyi wabonye gute ni ibintu byigaragaza wenda rukuntu bajya bagutuburira ngo twagiye kuzana muri Mali bakakuzana abakinnyi batameze neza ariko Senegal twese tuzi ko bafite impano kandi byonyine nawe ukurikije n'imyaka ye nicyo gihe cyo kugira ngo yigaragaze erega bariya bakinnye muri Rayon Sports uragenda ukanagira kure iwabo bashaka kutabona umwanya bitewe n'uko akiri mutoya ariko urabizi ko Rayon Sports inagurisha abakinnyi muri uyu mwaka Paul na Mukeba muri uyu mwaka urabona gute naruca abantu buri hari ikintu njyewe match ya APR na Rayon ukuntu njya nyigiranya niyo wafata nanjye ubwanjye ukambwira ngo ningabanye sikoro n'icyumweru nkaba nzi ko ngiye guhura na APR ntako byagenda kose nzi ko APR ntabwo yadutsinda ni ukuvuga ngo ari match ziba zarazamutse hejuru by'umwihariko ndimo nakubwira na Mborenga wanjye ndimo kumubona hariya uburyo bagiye bamutwara n'uburyo byagenze kugira ngo aze muri Rayon noneho ubwo avuga ati iyo diribu izaba yazamuye urundi rwego yo bagakanya ape nta kibazo nagiraho kuko nayo imiragura pe reka igure natwe tugure nibyo byiza ariko amahirwe ya muri Rayon atandukanye no muri APR baturusha amafaranga natwe tukabarusha amahirwe ku mana nk'umuntu wiyizera mu myitozo kureba imyitozo ya Rayon Sports ikipe urayibona hehe urabona iri kugana hehe nkurikije agakanya n'abatoza nako bashobore ko byibura azaho igitsure cy'umutoza njye ndumva bagombye kuza umutoza wenda mukuru bya byiza akaba ari umuzungu kuko wa mutoza nyine ufite igitsura ku buryo n'abakinnyi bazajya bamutinya kuko hano ko arimo amazina agiye amenye wenda aremereye makuru ariko harimo umutoza uri hejuru wana n'aba ngabo nabo ni beza ariko bakagombye kungiriza ntabwo ari babandi wavuga ngo wenda n'urugero bafata ikipe bakayizamura hejuru ukurikiza abakinnyi barimo ni cyo uri gusaba ubuyobozi bwa Rayon Sports nabanza nkabushimira koko buri Rayon Sports aho yavuye naho igeze kera urukuntu wabonaga Rayon Sports itafite icyerekezo ariko bagakanya nubwo wenda nta gikombe twabashije gufata ariko urabona byibura urabanza ugategura singiye kuba wenda ngo ni uguhora dutegura ariko niba ushobora gufata umukinnyi wo muri Senegal ukamuzana kandi njye nkurikije ni umuhanga pe nagenda hano tuvideho twe kuntu bimeze ni umuhanga
ukabarimo ukazana na umburenga kare kuri kabiri ukazana none hagati ndizera ko no muri Rwanda nta muntu na kipe zaturusha kuba yagira mediane nziza ahantu ubona Rayon Sport ifite imbaraga nyinshi ni hehe Imande zose harimo arabana batakana babiri je na kugite cyane nakwifuza nabatakana babiri kugira ngo bipfutse hahandi uvuga ngo iki ni ikipe ushaka kuvuga ati isani isaha baba batakabaza ibyo gukora kuko urabona niba ufite mediane nziza ukagira defense nziza nubundi burya akazi bo bakarangije haba habura ba bandi uhimipira bakagira icyo barangiza bakora bakwita mu ncunduro urakoze cyane saka namwe murakoze nawe umukunzi w'ikipe ya Rayon Sport uba waje gukurikira imyitozo ya ekipe ukuri kubona ekipe ukuri kugura abakinnyi urabona ekipe izasoreza ku mwanya wa kangahe uyu mwaka murakoze mbere na mbere kuma ikaze kuri Rwanda Magazine ubundi amazina yanjye ni Nsabimana Emmanuel uzwi ku izina rya Zidane n'umwana wanjye w'imfura yitwa Zidane Gazdan ni izina ry'umuryango papa yari akunda gafana Gazdan so cyo navuga ku ikipe ngereranyije uburyo mba ndeye imyitozo uburyo wenda yaguze turi muri Nerikato ni ikipe wenda duhereye nko mu izamu tuzamuka imbere mu izamu ndabona nta kibazo ugereranyije kuba dufite Kadime dufite na Pasia ugezemo hagati muri defense nawe kibazo cyarakemutse na kibazo dufitemo wajya muri mediane naho urebye dufitemo majari wa dufitemo na safe kuri gatandatu hagati wenda nko ku munani ufitemo Shari ukagiramo na Kevin ku icumi nkeka ko wenda dufiteho Pape kuva mu Magaju ni umukinnyi wagize uruhare rukomeye mu bitego 20 afite uruhare ku bitego 20 muri shampiyona ishize hano mu Rwanda so ngendeye kuri ibyo navuga ko wenda turi nko kuri 80% ugereranyije n'ibyo dukeneye muri uyu mwaka kugira ngo tuvuge ngo hari ikintu twageraho ni match ya Rayon Sport twavuga ko igihuramo na Mukeba APR FC ndetse na Kiyovu izo matches z'abakeba zose wazishushanyiriza gute umukunzi wa Rayon Sport utabashe kugera no kuri iki kibuga ugeranije n'abakinnyi uri kubona uburyo bari kwitwara urabona ari matches zaba zimeze zite wenda ntabwo navuga byinshi wenda ngiye kuvuga kuri derby cyangwa se ngiye kuvuga kuri APR cyangwa mvuge kuri Kiyovu kano kanya kuko ndakeye ku umwitozo ni umwitozo wa gatatu niba nibuka neza kuko umwitozo wa mbere atangiye ku wa gatanu ku wa kabiri ku isabato umwitozo wa kabiri then some dimanche bararuhuka uyu munsi ni umwitozo wa gatatu urebye baracyari mu mwitozo ujyanye na ni physique bari gukora kuri physique cyane kugira ngo bategure uburyo bwo kugira ngo bagaruke gukora kuri technique ariko ujyanye ku kuruhande rwa physique wenda n'umutoza wa physique dufite ayibonga uko mba mubona cyangwa se uburyo twamubonye ni umutoza ugerageza ufite uruhare rurimo kugira ngo abakinnyi ba Rayon Sport bafite imbaraga bahagaze neza so wenda dufite ikibazo kano kanya kuko turimo kuba tukora imyitozo tutari twabona abatoza bakuru cyangwa se umutoza mukuru kugira ngo umutoza mukuru burya niwe upanga ekipe niwe ukubwiye ati wenda ndi kubura ibi mfite ibi ase niki nakongeramo wenda umutoza mukuru niwe ubigena ariko ongereranije nibyo nakubwiraga nkubwira nti turi nko kuri 80% ni ukuvuga ko hari uruhare rw'umutoza rutaraza hari abakinnyi mu myanya y'imbere ntabwo twabona rutayizamu ntabwo turabona abawinga nk'uko wenda tubyifuza wenda ugereranyije n'amakuru tuba dufite ku buyobozi nuko izo manda arizo bari gukoraho cyane so ambaje ku kibazo kijyanye na derby buriya derby ya APR na Rayon Sport yo nta muntu ujya uyivuga itari yaba kuko ni derby kenshi iramuka kuko kenshi buriya n'umuntu wahawe amahirwe kuri iyo derby kenshi ntabwo ari we utsinda ni derby nyinshi wenda agiye maze kureba kuva 2012 nibwo wenda natangiye kureba derby njya ku kibuga mbere yaho numvaga nyine kuri za radio ko icyo gihe nari nkiga za primaire numva kuri radio ariko aho maze kugera turokome natangiye turokome demire
2012 niba nibuka neza ariko icyo gihe rero nabaga mfite amahirwe menshi kenshi yo kureba umupira kuko wenda nanjye nakuze ndi mu ma centre de formation kuko njye nakuriye kwa Mbungira I Nyanza niyo centre de formation nakuriyemo ariko ugereranyije ubu ngubu uko mba mbona deribio deribi kenshi nawe cyatu yivuga ariko nanone impamvu Rayon Sports ndi kwiha amahirwe ufashe umborenga avuye muri APR afite impamvu afite n'ishyaka ryatuma iyo deribi ayikanira cyane dufite mo nka sefu yakinye yaradukiniye imikino myinshi yadutsindiye n'ibitego byinshi twajyanye nawe mu matsinda sefu yakoze ibintu byinshi yadukoreye ibintu byinshi nawe nzi neza ko afite impamvu afite n'ishyaka ryo gutuma wenda twatsinda deribi cyangwa n'ikintu twajyaho tujyanye kuri APR cyangwa se tugiye gukina na Kiyovu Sport murakoze ni imyitozo mubonye gute okay imyitozo yari myiza ugereranyije kuko ni umunsi wa kangahe niba atari wa kabiri n'uwa gatatu w'imyitozo ugereranyije byari byiza nubwo batweretse bike yabigereranyije n'amasaha bitangiriyeho ariko so far byari sawa ni hehe ubona Rayon Sports ifite intege nkeya mu kibuga offensive mu kwataka bashyiremo imbaraga mu kwataka bari kubaka ni byiza inyuma barakoze batuzane ba Omborenga hagati barakoze batuzane ba Rishari ba Kevi barahari n'aba ba Majari wa bari gukora imbere none ububaka imbere ubusatirizi ni sawa cyane niki usaba ubuyobozi bwa Rayon Sports umwaka uta uyu mwaka utaye imikino abafana ikintu dukunda ni ibikombe kandi ibyishimo by'umufana ni ibikombe baduha igikombe ibindi natwe tuzayishakamo ibisubizo iri kintu nawe watubwira murakoze icyambere dushaka n'abataka kipe ni nziza ariko nta bataka baraboneka hagati urabona ko barakora defense naho urabona ko bagerageza ariko abataka ntabo niki wowe wasaba ubuyobozi bwa Rayon Sports umwaka utaha ikintu nasaba ni uko badushakira abataka abataka barakenewe kipe ni nziza ari amasatire azajya byara ibitego murakoze cyane murakoze nawe bakunzi rero ba Rayon Sports mwatubwira ko mubona ikipe yanyu umwaka utaha mubinyujije muri comment ndetse n'icyo musaba abafana b'ikipe ya Rayon Sports bakora kugira ngo bamenye icyo aba bafana bifuza kugira ngo babe babikosora kandi mukomeze kudukurikirana mukanda like share comment ndetse n'abandi bose mubibagezeho abakunzi ba Rayon Sports amahoro y'Imana akomeze abane namwe.